Shalom, shalom, ndabashuhuje ubwoko bw'Imana, igitondo cy'umugisha, igitondo cy'umunezero, igitondo cyo gushima Imana ko turi amahoro. Ndagushimira kubwitange bwawe, gukurikira, gusharinga n'abandi. Uyu munsi ni umunsi nanone udasanzwe, kuko ni umunsi turiho, turi bazima, turi amahoro. Uwiteka yaturinze icyumweru cyose. Ushoboye kuza uri muzima, nanjye nshoboye kongera kugaragara imbere yanyu ndi muzima. Iryo ni ishimwe rikomeye. Nabasabye ngo tuzajye duhora dushima umunsi ku wundi, kuko Uwiteka aba yatugiriye neza. Rero dushime Imana ku mpano y'ubuzima, kuko ariyo mpano izindi zose zishamikiraho. Ikindi cyose wifuza kuba cyo no gukora, gishimikira ku buzima ufite. Haleluya. Rero nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Shima Imana ko yakurinze, shima Imana ko uri amahoro, shima Imana ko umuryango wawe ari muzima. Icyubahiro kibicu Uwiteka. Nawe ufite ikibazo, ufite uburwayi wenda, cyangwa hari umuntu mwabuze, Uwiteka gukomeze, kandi Uwiteka kugirire neza, aguha amahoro yo mutima. Haleluya. Rero igitondo cy'umugisha, umunsi udasanzwe, ujye wibuka ngo ni umunsi ugomba kumaximiza iby'uwo munsi, kuko utazongera kuwubona ukundi. Ni umunsi ugomba kuvoma iby'Imana, kuko ibyo yateganyije biba ari byinshi cyane. Iyo utarangaye ubifata byose. Rero ujye uharanira kugira ikintu uvoma ku munsi icyo Uwiteka aba yaguteganyirije. Haleluya. Ntakagira umunsi ugucika ntacyo uvomye ku ijuru, ntacyo uvomye ku Uwiteka. Haleluya. Rero kariho mu kiganiro cyacu, bumbura igitabo cy'urugo rwawe. Ndizera ko umaze kubimenyera muri benshi. Uwiteka ajya abaha umugisha, kandi Uwiteka akubakira urugo. Uwiteka agutabare, Uwiteka kurengere, aca inzira hatari inzira, akubakira urugo, unezerwe, agarura umunezero wagiye, agarura ibyishimo byagiye, agarura amahoro yo mutima. Uwiteka aseruke mu rugo rwawe. Haleluya. Rero ni karibu tubumbure igitabo. Uyu munsi Uwiteka aratugirira neza, ndabizi, kuko buri munsi abafite ibyawo. Haleluya. Rero kuri tariki Uwiteka dufitiye byinshi. Reka dusenge Imana, tubwire Mwuka Wera ko tumuhaye ikaze azabane natwe. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye gitondo nanone cy'umugisha, turagushimiye kuri uyu munsi udasanzwe, tugushimiye, turakukonesa n'imitima yacu ku icyumweru twamaze. Watubereye Imana, wadukomeyeho, waraturinze, urinda imiryango yacu, uturinda ikibi, uturinda imigambi y'umwanzi. Data, tuje kuvuga ngo warakoze Mwami. Rero turaguhamagaye aka kanya ngo uzubane natwe, ngwino uvugane n'imitima y'abana bawe. Mwami, ubwoko bwawe burakunyotewe, bukeneye kumva icyo bashakaho. Mwami, wowe ufite ijambo rizima, ijambo ribohora, ijambo rikiza. Ni wowe wenyine ushobora kuvana umuntu ahantu ukamugeza ahandi. Ni wowe wenyine ushobora kwinjira mu mutima ushavuye kwa umunezero. Ni wowe wenyine ushobora kwinjira mu mutima wakomeretse ukagera ku gisebe na source yacyo, ugasiga ukivuye, ugasiga umishije, ugasiga womoye ibikomere. Mwami, niwe duhamagaye. Rero ngo uzubane natwe, uzuvugane n'imitima igiye kumva. Mwami, nanjye nk'igikoresho cyawe, reka ntabari jye. Data Wera, Mwuka Wera akorere muri jyewe. Mwuka Wera nyobore, Mwuka Wera mvugiremwo, kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Urakoze mukunzi mwiza, ubuntu n'imbabazi byawe bikomeze kubana natwe mu izina rya Yesu. Haleluya, amena. Insanganyamatsiko rero yacu uyu munsi iravuga ngo hari urubyaro Uwiteka ahagurukije gusibura amariba mu miryango. Haleluya. Hari amariba yasibitse mu miryango. Uwiteka rero abyitayeho. Uyu munsi hari urubyaro Uwiteka ahagurukije gusibura amariba yo mu miryango. Haleluya. Hari urubyaro ruhagurutse ruje guhangana n'ikibazo cy'umuryango. Hari urubyaro Uwiteka ahagurukije ruje gusibura amariba yo mu miryango. Haleluya. Turongera tunywa amazi, turagera hagutse hacu. Haleluya. Uwiteka rero guha umugisha ukurikira. Uwiteka guha umugisha wibuka kohereza n'abandi inyigisho, kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke bugere kuri benshi. Rero Uwiteka abampere umugisha cyane, Uwiteka abagirire neza. Sinakwibagirwa gushimira Himbaza TV, tuba turi kumwe bari ku bihanga bw'ibyuma. Uwiteka nawe ajya abampera umugisha ku murimo bakora. Uwiteka yumve gusenga kwabo, yagura imbago zabo, abampera umugisha rwose. Haleluya.
Reka dusome itangiriro 26 turahera ku murongo wa 15. Haleluya. Dusome mu izina rya Yesu. Amariba yose abagaragu ba se bafukuye Aburahamu se akiriho Abafilisitiya bari barayashibije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko uturuta cyane. Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cy'Igerari aturayo. Isaka asibuza amariba bafukuye Aburahamu se akiriho kuko Abafilisitiya bari bayasibye. Aburahamu amaze gupfa ayita amazina se yayise. Haleluya. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'Igerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati ni yacu. Isaka yita iryo riba Eseki kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira aryita Sitina. Avayo afukura irindi riba ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti aravuga ati none Uwiteka adushyize ahagutse natwe tuzororokera muri iki gihugu. Amen. Haleluya. Oh, Uwiteka akugirire neza. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo hano Isaka yaje asanga amariba ya sefukuye Abafilisitiya barayasibye. Haleluya. Bagiye basiba buri riba bashiraho itaka. Utabizi utari warahabaye ntago wari kumenya ko hari cyabayeho, ntago wari kumenya ko hari amariba. Ariko icyiza hari abantu bari babizi baza kubwira Isaka ko hari amariba ise yasize afukuye abantu basibye. Haleluya. None uyu munsi nawe sinzi icyasibitse mu rugo rwawe, hari amariba wanywagaho yasibitse mu rugo rwawe, ariko Uwiteka ahagurukije ba Isaka baje kongera gusibura amariba yo mu miryango, baje kongera gusibura amariba base basize bafukuye. Haleluya. Uwiteka atugirire neza uyu munsi. Amariba yose abagaragu base bafukuye Aburahamu se akiriho Abafilisitiya bari bayashibishije ibitaka. Haleluya. Umve Abafilisitiya ibintu bakoze. Babonye se Aburahamu wa Isaka Aburahamu amaze gupfa basiba amariba kugira ngo ntiyongere kuboneka. Ariko hari abantu basigaye babonye ibyo bintu baza kubwira Isaka ati hano hari amariba papa we yasize asibuye ariko Abafilisitiya barayasibye. Haleluya. Yo Uwiteka ashimwe cyane ko hari urubyaro ahagurukije, ko hari umwana mu rugo rwawe ahagurukije gutabara, hari umwana ashizemo umutwaro wo kongera kureba ibibazo mucamo, wo kongera kureba ukuntu papa na mama babanye, wo kongera kureba ibibazo muri gucamo, ubukene muri gucamo, akareba agasanga hari igihe mwigeze gukundana, akareba hari igihe mwigeze kwicara musangira nk'umuryango, akareba agasanga ibyo bintu ntago bigihari. Hari ahantu Abafilisitiya basibye, hari ahantu umwanzi yaje asiba urukundo, hari ahantu umwanzi yaje asiba amahoro, hari ahantu umwanzi yinjiye asiba ubutunzi bwanyu, hari ahantu umwanzi yinjiye asiba yo haleluya communication y'umuryango. Ariko hari umwana wabibonye, hari umwana azi riba rya mbere, azi papa yinjira avuga neza, azi mama seka, azi umuryango wishimye, hari umwana wabirebesheje amaso wabirebaga, hari umwana yasigaye, hari umwana abizi ukuntu mwari mubanye mu rugo, ukuntu mwari mumeze. Uwo nguwo rero haleluya ahagurutse kongera gusibura amariba, ahagurutse kongera gushiraho strategy yo haleluya yo kongera gukundana kw'ababyeyi be, yo kongera gushira umwuka mwiza mu rugo, yo kongera gukorera hamwe, yo kongera kugendana, yo kongera kwicara ku meza nk'umuryango mugasangira, yo kongera gufatana urutoki mu kiganza nk'umugabo n'umugore kuko yarabibonye byigeze kubaho, byo kongera guseka kuko yarabibonye mwigeze guseka. Yo haleluya. Hari urubyaro Uwiteka ahagurukije ruje gusibura amariba yo Abafilisitiya basibye. Hari ibyasibamye mu rugo rwacu wenda twarangaye, hari ibyasibamye mu miryango yacu, hari ibyo bitugomba. Haleluya. Ayo mariba na yacu, ayo mariba n'ubutunzi bwacu, ariko umwanzi yaraciye muri humye arayasiba. Yo haleluya. Tuba mu butayu
umwuma turanyotegwa tubura umunezero tubura amahoro tubura ibyishimo byo mu rugo tubura ibyishimo kabyara ariko ntunezerwe ukabuzi ngo nurongorwa nibwo uzishima ariko bikabura yo haleluya ukabuzi ngo ku kazi nibaguha promotion nibwo uzishima ariko bikanga yo haleluya nuko hariri bajya sibamye nuko haririba haraho bagufungiye haleluya ariko uwiteka uyu munsi warongera sibura mariba haleluya hari urubyaro uwiteka hagurukije kugira ngo rusibura mayira haleluya ikadukomeza Isaka ngo avayo abamba Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko uturuta cyane haleluya Isaka avayo abamba mahema ye mu gikombe kigerare aturayo Isaka asubuza amariba asibuza amariba bafukuye Aburahamu se akiriho kuko abafilisitiya bari bayasibye Aburahamu amaze gupfa ayita amazina se yayise haleluya hari amazina n'ubundi usanzwe yitwa hari amazina y'umuryango hari amazina mwitanaga hari amazina utagabana bawe hari amazina y'ibintu uko mwagiye mubyita yo haleluya byazanaga harmoni mu rugo byazanaga umunezero mu rugo ariko ibyo byose byaragiye ibyo byose byarabuze ariko hari umwana wabyumvise hari umwana uraho ngaho agiye guhaguruka akongera agasibura mariba ukongera ukita mama we sheri ukongera ugahamagara papa we sheri haleluya ukongera ukamwicaraho muri salo ukongera ukamukunda ukongera ukamuzanira fleur ukongera ukamuzanira kado haleluya umwana yarabirebaga agiye gukora simbiza ukuntu Imana igiye kubigenza ariko hari urubyari hagurukije kugira ngo rutabare umuryango kugira ngo rusibure amariba y'umuryango haleluya dukomeje reka dusimbuke tujye Isaka asubiza Abimeleki bafukuye amariba haleluya abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe babonamo iriba ry'amazi adudubiza haleluya yo hari amazi adudubiza mu rugo rwa utabizi hari ahantu hari amazi adudubiza hari ahantu wakora umunezero kongera ukagaruka hari ahantu watusha ibintu bikongera bikazamuka haleluya yo witeka adufashe cyane uyu munsi agiriri bajyongere kududubiza mu miryango hagiriri bajyongere kududubiza mu bashakanye hagiriri bajyongere kududubiza mu rubyaro haleluya abashumba bigerari batonganira ayo mazi n'abayisaka haleluya hari abantu baraho ngaho noneho babonyiri bari rigaragaye batangira kurigwanira ico nakundiye Isaka yarabihore yarakomeza ngo arongera ajya gufukurira indi aryita sitina kuko naryo barigwaniyeho avayo naryo araryihora arisiga haleluya afukuzirindi irindi riba ryo ntibaritonganiraho haleluya hari riba ryawe ri special hari riba ryawe utagwanira n'abantu hari riba ryawe utasangira n'abantu iryo ngiryo n'ibyo Uwiteka agiye kukugezaho Uwiteka agiye kugushukirira reboti yawe aho uzabaho wisanzuye haleluya reka twasome neza uhumve ngo avayo afukuza irindi riba izindi bari bazitonganiyeho haleluya hanyuma ngo ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti aravuga ati none Uwiteka adushize ahagutse natwe tuzororokera muri iki gihugu haleluya Uwiteka agushize ahagutse kuko agucukurire Rehoboti yawe kuko urubyaro rucukurire Rehoboti yawe haleluya mugiye kwagukira muri urugo rugo mugiye kunezererwa muri urugo rugo mugiye kurutungiramo mugiye kwabonera umugisha icyo gihugu Uwiteka kiguheremo umugisha agucukurire Rehoboti yawe uzatungira muri ico gihugu uzahagirira umugisha urubyaro rwa ruzahakurira urubyaro rwa ruzahakomerera ruzaba abagabo n'abagore badasanzwe haleluya ruzaba abagabo n'abagore bavuga imana ruzaba amaposta adasanzwe kuko Uwiteka guhaya hagutse kuko Uwiteka guhaya roboti yawe haleluya hari giye ku kazi ukora ukitanga ariko bajya gutanga promotion bakaziha abandi ukabirebesha amasiri bakarijyana oh haleluya ukongera ukitanga yo ugatuma ikigo gera ahantu runaka ukabuzi ngo ubutaha no bari bukurikizeho ariko nanone riba ryacukuka wundi akaza karitwara promosi kagenda wundi haleluya bakongera ukongera ugakora ntucika intege uko ni kukomeza ucukura nkuko Isaka yasigagira iba rimwe akongera agasigira indi akaribasigira ubwo ni promosi igiye ubwo ni iyindi igiye haleluya ukajya wibaza semana niki kindi nakora nihe strategy nakora ariko Uwiteka uyu munsi gufukurira iriba ryawe uyu munsi agufukurira roboti yawe aguhaye roboti yawe mu kazi wa mama we aguhaye roboti yawe mu kazi wa mpapa we haleluya hari
promotion itabyiganirwa iyo ngiyo ni uwiteka guhaye iyo hari promotion itagwanirwa uwiteka ni yaguhaye haleluya ibindi byose barabigwaniraga ibindi byose hari amapiganwa ariko haji yawe idapiganirwa n'umuntu wari we wese ugiye kwibona wenyine haleluya likasandelebo shatayaba ora boshatekerebo uwiteka arabikora yo haleluya uwiteka arabikora kuko hari generation irimo gusibura mariba yo haleluya iragera kuri roboti yawe mwami oh libo shata yaba uragera kuri roboti yawe ugiye kujya mu gasinzira aho ugiye kurya ibiryo byo mu gihugu aho ugiye gutunga ugatunganirwa aho witeka giye kukwagurira aho ugiye kuba umukozi w'Imana udasanzwe aho ugiye guhishurirwa amabanga y'ijuru bidasanzwe uko witeka yagukuye mu byo kubyiganirwa yagukuye mu by'abandi barwanira yarakubikiye icyubahiro cyawe yarakubikiye nominasiyo yawe nyine leko sanderebo shata yaba oh haleluya yo haleluya ndumva witeka uyu munsi arimo gufukura hari roboti yawe igusanze hari roboti yawe yo haleluya ugiye gutuzamo ugiye kuryama nawe usinzire ugiye haleluya yo icamo uyu munsi aya magambo ukayumva witeka adushize ahagutse natwe tuzororokera muri iki gihugu haleluya witeka adushize ahagutse mu rugo rwacu witeka adushize ahagutse mu kazi witeka adushize ahagutse mu gihugu witeka igihugu aragitabaye hari amariba yasibamye mu gihugu hari abanzi bagiye basanga hari ahantu igihugu gifite ubutunzi barenza hitaka ariko witeka hari generation ahagurukije igiye gusibura ayo mariba haleluya igihugu igihugu kirabona roboti yayo igihugu kiratunga gitunganirwe igihugu kirabona gutuza igihugu kirabona amahoro igihugu kirabona ubukire oh haleluya kuko hari iriba ryayo itwa roboti igiye gufunguka haleluya yo witeka duha umugisha cyane yo ndumva Imana igiye gukora igitangaza mu muryango wawe ndumva Imana igiye gukora agasha mu muryango wawe ndumva hari iriba hari ahantu hari ibintu ahantu byacecekeye hari ahantu ibintu byifungiye uwiteka yarahareba ariko hari urubyaro ahagurukije yo hari urubyaro rwa Isaka hari aba Isaka uwiteka ahagurukije aho agiye kongera kubwira papa we atongera usohora ijambo rimwe agiye kongera kubwira mama we atongera umutega amatwi agiye kongera kubwira byaro abavukana ati mwongere mugaruke mwongere mwumva ababyeyi mwongere mubumvire haleluya kuko hari robot agiye gucukura umuryango ugiye kongera kubaho unezerewe umuryango ugiye kongera kubaho wishimye oh haleluya mwami ndagushimye ku rubyaro uhagurukije ntaguru uhagurukije ku muryango gusa urakoze ku rubyaro uhagurukije ku itorero urakoze ko ari urubyaro rugiye gusibura amahera ku itorero mwami urakoze ko ari urubyaro rutongera kureberera ruje kuvuga izina ryawe ruje kwatura imirimo yawe ruje kubohora ababoshe mwami oh haleluya urakoze mwami Yesu haleluya yo witeka haleluya aragufukuriye iriba iriba ugiye kubaho wisanzuye iriba ugiye kubaho utuje ugiye kongera kunezera urugo rwawe ugiye kongera kunezera rw'abana bawe ugiye kongera kwishima yo ugiye kongera kubyura finance zawe ugiye kongera kubyura urukundo rwawe ugiye kongera kuzura umunezero haleluya witeka arabigukoreye uyu munsi reka dukomeze dusome mu itangiriro 21 haleluya yo witeka abampera umugisha cyane witeka agira ikintu gishasha akora mu rugo rwawe uyu munsi reka dusome itangiriro 21 duhere ku murongo wa 12 reka dusome mu izina rya Yesu haleluya Imana ibwira Aburahamu iti we kugirira uwo muhungu agahinda n'umuja wawe ibyo Sara akubwira byose umwumvire kuko kuri Isaka hariho kuko kuri Isaka ariho urubyaro ruzakwitirirwa amen kandi umuhungu w'uwo muja nawe nzamuhindura ubwoko kuko ari urubyaro rwawe haleluya Aburahamu azinduka kare yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi abihagari abishira ku rutugu rwe amuhana uwo mwana aramusenda avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba ya mvumba ishiramo amazi arambika umwana munsi y'igihuru cyaho aragenda yicara amwerekeye amuhaye intera nkaho umuntu yarasa umwambi kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa yicara amwerekeje atera hejuru ararira haleluya
Imana o imutabare cyane tugirire neza. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati ubaye uti Hagari witinya kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu ahwari. Haguruka byutsa umuhungu umufate mu maboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Amena. Imana imuhumura amaso abona iriba aragenda avoma amazi yuzuye. Yuzuye ya mvumba ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu arakura atura mu butayu abumurashi. Haleluya. Witeka adufashe cyane. Hano biragaragara ko hageze igihe Hagari yari umuja wa Abrahamu na Sara. Sara yabonye urubyaro rutinze abwira Abrahamu ati basifuma ubyarana n'umuja wacu ariko nibura hano haba umwana. Aza kubigenza gutyo baza kubyara Ishmaeli. Nuko haza kugera rero witeka yibuka Sara aravuga ati reka dusezerere umugaragu wacu kuko ntago aba bana bombi babiri baturana hano. Haleluya. Witeka atugirire neza cyane. Haleluya. Kandi umuhungu w'uwo muja we nzamuhindura ubwoko kuko ari urubyaro rwawe. Haleluya. Eka dukomeze. Ya mvumba Aburahamu azinduka kare kare yenda imitsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi abiha Hagari abishyira ku rutugu rwe. Uwo mwana aramusenda avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba. Haleluya. Ya mvumba ishiramo amazi arambika umwana munsi y'igihuru cyayo. Haleluya. Hano biragaragara umubyeyi yari yashobewe impamba bari bamuhaye yari yamushiranye. Haleluya. Nk'uko uyu munsi wenda hari byagushiranye uriho urareba umwana wawe wariho ararira, uriho urareba urubyaro rwawe wabuze icyo urukorera, uriho urareba urugo rwawe rwakunaniye, uriho urareba wabuze ukuntu bigenza. Haleluya. Uwiteka ariko araseruka no muri ibyo byose. Uwiteka nubwo umwana bamusohoye na nyina, nubwo bigaragara ko ntaho bagiye, nubwo bigaragara ko ubuzima bwabo busa nk'uburangiye, ariko Uwiteka n'abari kumwe nabo. Haleluya. Ni Imana y'urubyaro. Haleluya. Nuvuga ngo yabwiye Abrahamu ati n'uyu nzamuha umugisha kuko yakomotse kuri wowe. Haleluya. Urubyaro rwacu ruzahabwa umugisha kuko rwatukomotseho kandi twarahawe umugisha. Oh haleluya. Ageze mu butayu ngo amazi ashira mu mvumba arareba ukuntu umwana agiye kumupfiraho, areba ukuntu birangiye, yumva ntago ashaka kubona iyo sene, yumva ntago ashaka kubona ukuntu umwana agiye gupfa. Umubyeyi yigirayo nkita nibaza ukuntu mama yumva isamerewe, numva hata ngira ngo yahise asubira nko kugise kureba umwana gupfira mu maboko udafite ikintu muha muri mu butayu nta kintu na kimwe kiriyo. O yigirayo. Niwo kubwiye Imana ati ibi bintu mwana ubinkize ubindinde ne kubona umwana wanjye apfa. Haleluya. Mama we ajya ku ruhande asiga umwana we ngaho arira. Haleluya. Uwiteka Imana yacu ni Imana ikomeye, ni Imana ifite urukundo ruhebuje ngo yumvise iri mu ijuru gutaka k'uwo mwana. Haleluya. Umva ku 17 ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati ubaye ute Hagari witinye kuko Imana yumviye ijwi yo muhungu ahwari. Haleluya. Hari amajwi y'abana arimo kuja hirya no hino, hari amajwi y'abana bareba ababyeyi ukuntu babayeho bikabariza, hari abana barimo gutakira hirya no hino, hari abana barimo gutakira mu mihanda, hari abana barimo gutaka babuze ababyeyi, hari abana barimo gutaka babuze icyo barya, hari abana barimo gutaka abo ngabo Uwiteka yumvise gutaka kwabo. Hari amajwi yageza ku Uwiteka, hari ugutaka kw'abana kwageza ku Uwiteka. Haleluya. Ariko Uwiteka arimo kubaza ababyeyi babo niki cyabaye ko numvise amajwi y'abana ngezeho, wenda uravuga uti mwami si nk'ibishoboye nabuze ikintu muha, umugabo yahananiye namutaye, ariko abana barimo barataka, abana bariho bararira. Uwiteka yumvise gutaka k'urubyaro, Uwiteka yumvise amajwi y'abana barira babuze ababyeyi babo, babuze minervare, babuze uko barya, babuze uko bambara. Haleluya. Ayo majwi yazamutse ku Uwiteka. Uyu munsi Uwiteka araserutse araje kuvuga ati niki cyabaye hano ko numva abana bariho bataka cyane, wa mu papa wa mu mama we Uwiteka ariho arakubaza niki cyabaye kw'abana batagisinzira, ko numva kurira kw'abana bawe kwinshi niki cyabaye. Haleluya. Ala boshata yaba o nakunze Imana cyane ukuntu yabigenje.
reka dukomeze urebe ikintu byagenze. Haleluya. Haguruka yutsa umuhungu umufate mu maboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Ah, Imana yacu ni Imana generation. Yari ifite umugambi kuri uyu muhungu, ntago yashakaga ko birangira gutyo. Yarwanye ku mwana we, yarwanye ku muhungu we kugira ngo generation izamukomokaho kuko ngo yari afite. Haleluya. Nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba ayaramiza umuhungu. Haleluya. Yo muri uku gutaka kw'abana, muri uku kurira cyane kw'abana, Uwiteka yiyemeje gufungura amaso y'ababyeyi, guhumura amaso yabo kugira ngo bamwiki twabakorera kw'abana batatse. Uwiteka bikamugeraho akaba arimo aratubaza. Uwiteka aragukora ku maso, araguhumura kuko igitunga umwana wawe ntago kiri kure, kiri hafi yawe. Ngo yarafunguye amaso asanga aho ngaho yarahagaze nyine niho hari iriba rye. Haleluya. Ntago ibigiye gutabara urugo rwawe ntago biri hanze, ntago biri mu bantu, ntago bari muri zona mujya kumva, ntago biri mu mushumba runaka, ntago biri mu buyobozi, ntago biri hariya mu mategeko bagiye kuguha divorce. Ntago gutabarwa kwawe kuri muri divorce ndakurahiye. Ntago gutabarwa kwawe kuri mu nama ugiye kumva hanze. Ntago gutabarwa kwawe kuri muri yo cafe ugiye kwicaramo. Ntago gutabarwa kwawe yo haleluya kuri muri uwo muntu mugiye kwicara mukamara amasaha abiri. Ugutabarwa kwawe kuri hafi yawe aho ngaho, aho Uwiteka niho agiye kugufungurira amaso, ukabona igihe wagendeye, ukabona igihe waruhiye, ukabona igihe wabaye kure cyane y'umwana, ko hari igihe wahindukiye uvuga uti ndashenja guwe. Umutima wanjye uramenetse, umutima wanjye urababaye kubona nitere abana ntabishaka, kubona binaniye mana nanye nifite agahinda. Ariko Uwiteka aje gutabara abana bariho barataka, aje no gutabara ababyeyi kugira ngo bagaruke bongere baha abana babo, kugira ngo bagaruke bongere baha urukundo abana babo, kugira ngo bagaruke bongere bahuru urubyaro rwabo ubuzima, kugira ngo bagaruke Uwiteka bakore ku maso kuko ntago riri kure, riraho ngaho uhagaze, riri mu rugo rwawe. Gutabarwa kwawe ntago kuri hanze y'irembo, ntago ruri hanze, nta nubwo uri burenge saro, ruraho ngaho icara utuze, wumve Imana, urumva urumvira iba riri hafi aho. Uwiteka aragukora ku maso wa mama we, Uwiteka aragukora ku maso wa papa we kugira ngo urubyaro rwawe rutongera kwandagara kuko Uwiteka rufiteho umugambi ukomeye, kuko n'urubyaro rukomeye Uwiteka agiye kugirira neza, n'urubyaro rukomeye Uwiteka ahagazeho, n'urubyaro rukomeye Uwiteka adashaka guhumba. Niyo mpamvu agukoze ku maso. Haleluya. Ukareba icyo wakorera umugore ukavuga uti ye kumbe nari nifitemo urukundo, ukareba ukavuga uti ye kumbe nagura fleho, ukavuga uti ye kumbe namwubaha nkamucira bugufi, ukavuga uti ye ese urukundo rwakongera rukagaruka, ukavuga uti ye umva ngo yafashe umwana amuramiza amazi. Haleluya. Uyu munsi hariho kongera kuramizwa amazi. Haleluya. Hariho kongera guhemburwa aho byagaragaraga ko birangiye. Uwiteka araserutse ahembuye urubyaro rwawe, yumvise kurira kwago ntabwo abyihanganiye, aragutabaye wewe wa mubyeyi we, atabaye n'urubyaro rwawe. Haleluya. Uwiteka araduha umugisha cyane. Uwiteka ari ku murimo we. Uwiteka arimo gukora ibitangaza. Uwiteka arimo guhindura nubwo bana bikomeye, arimo gukora ku mpande zombi, arimo gukora ku mubyeyi washobewe, arimo no gukora ku mwana arimo kurira. Byose birarangira mwongeye guhura, birarangira wongeye gufata abana bawe, birarangira wongeye kubana n'urubyaro rwawe, birarangira urugo rwawe rwongeye kugaruka, birarangira wicaye muri roboti yawe, birarangira Uwiteka kwagurimbago, birarangira Uwiteka gusekeje mu kazi, birarangira Uwiteka nawe yibutse urugo rwawe, birarangira Uwiteka kwibutsa igihe wagendeye, birarangiye hari posti ihagurutse ku bwawe yo bije bisakuza. Haleluya. Ari wowe gusa bihagurukiye mu isina rya Yesu. Uwiteka arakwibutse, yibutse urubyaro rwawe nawe wa mubyeyi we, aguhaye ubwenge budasanzwe kugira ngo wongere ugire ibyo utunganya, kugira ngo wongere ugire ibyo ushira ku murongo, kugira ngo umwana aticwa n'inzara umurebye, aguhaye business kugira ngo abana baticwa n'inzara, n'ukuri yari iri hafi yawe aho. Haleluya. Wabonaga nta mafaranga ufite, ariko Uwiteka aguhaye business, aguhaye agatekerezo kagiye gufungura imigisha yawe, aguhaye igitekerezo kigiye guhindura ubuzima bwawe, aguhaye igitekerezo ahalabo shanderebo, aguhaye ide ugiye kugira inama ku kazi bagaheraho bakuzamura, aguhaye igitekerezo, aguhaye ubwenge yo kugira ngo ugire inama igihugu, oh igihugu kikwizere. Haleluya. Uwiteka arakora gasha, arakora gasha. Oh haleluya. Uratangazwa n'imirimo y'Uwiteka. Yo reka dusome turangiza. Yo turebe Imana, Imana yacu irakomeye, Imana yacu irahambaye. Haleluya. Reka dusome.
Haleluya. Tusome muri Yeremiya. Haleluya. Uwiteka abamera umugisha cyane. Tusome muri Yeremiya ni ijambo twese dusanzwe tuzi, tumenyereye, ariko icyampa uyu munsi Uwiteka akari kumvisha ukundi kuntu. Yeremiya 29 ku murongo wa 11. Haleluya. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Niko Uwiteka avuga. Haleluya. Ngwere guwiteka azibyo yibwira kukugirira, muri icyo kibazo azibyo yibwira kukugirira, muri uko gushoberwa azibyo yibwira kukugirira, muri uko wumva watakaye wabuze icyerekezo, wabuze solution, wabuze kubigenza, nguwiteka ngo azibyo yibwira kukugirira, ngo ntago ari bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo akuremere umutima yo haleluya wo gushima Imana. Haleluya. Uwiteka azibyo yibwira kukugirira mwene data, azibyo yibwira kugirira urugo rwawe, azibyo yibwira kugirira urubyaro rwawe, azibyo yibwira kugirira akazi kawe, azibyo yibwira kugirira igihugu cyawe. Haleluya. Kugira ngo akurememo umutima. Haleluya. Erega nzibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si bibi. Uwiteka gufitiye amahoro masa, uwiteka gufitiye ibyiza gusa, uwiteka gufitiye umunezero gusa. Haleluya. Nta kibi kiba mu biganza by'Uwiteka, nta kibi gituruka ku Uwiteka, uwiteka gufitiye amahoro gusa. Haleluya. Kugira ngo bareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Haleluya. Kugira ngo Uwiteka akuremo umutima w'ibyo uzabona hanyuma, hanyuma nihagira ibiguseruka, nihagira ibikugeraho bikunyeganyeza, uzibuka Imana y'amahoro, uzibuka Imana yagutabaye uyu munsi, uzibuka Imana ko ibyaye ari byiza gusa, ko ari amahoro gusa, ubundi wongere uyishime, ubundi wongere uyigarukire, ubundi wongere uyikorere utuje unezerewe, kuko ngo ibyo ku Imana gusa n'iby'amahoro, nta kibi na kimwe kiva ku Uwiteka. Haleluya. Uyu munsi rero nangiza nkubwira ngo hari urubyaro ruhagurutse mu rugo rwawe, hari urubyaro Uwiteka ahagurukije mu gihugu, hari urubyaro Uwiteka ahagurukije ku itorero, ruje gusibura amariba, ruje kugufukura reboti yawe, ruje gufukura reboti y'urugo rwawe, ruje haleluya. Uyu munsi urabahagutse, Uwiteka kutuje ahagutse, agushukuriye iriba ryawe, ugiye gutunga ugatunganirwa, ugiye kubona amahoro utigeze kubona, ugiye kunana umunezero utigeze kubona. Haleluya. Uwiteka akumpera umugisha cyane, Uwiteka kugirire neza, kuko uyu munsi hari igishasha koze mu rugo rwawe, hari igishasha koze mu buzima bwawe, hari iriba ridudubije, hari iriba rihinduye amateka, hari iriba rya wigengaho udasangira abandi, ugiye kwidagaduraho, ugiye kunezererwaho, ugiye kurambura ukaryama ugasinzira ritabyiganirwa n'abandi bantu bose. Yo Uwiteka arakwibutse, Uwiteka aragutabaye, Uwiteka yumvise kurira kw'abana, yo araserutse, ahaye ubwenge ababyeyi, ahaye business ababyeyi, ahaye ubuza ababyeyi. Oh haleluya. Hari abiciwe n'iki cyorezo turiho turahura nacyo, hari abo business zahagaze, Uwiteka yumvise kurira, hari urubyaro ruhagurutse, hari urubyaro rwatatse, Uwiteka amajwi yago yamugezeho, ariko Uwiteka araserutse, aje kuguha igitekerezo gihindura ubuzima bwawe, aje kuguha ide, aje kugucukurira iriba ribatunge, ukagira urubyaro runezerewe, mukaba mu mahoro y'Uwiteka. Haleluya. Uwiteka rero akumpera umugisha cyane, Uwiteka kugirire neza. Ndabakunda cyane. Reka dushime Imana tubwira ngo umwami urakoze kuko dutabaye uyu munsi, utugiriye neza. Uwiteka Mana yacu ndagushimye, papa mwiza ndagushimye, Uwiteka Mana y'agakiza kacu ndagushimye, kibirenge kizima nta wundi mwami twiringiye, ni wowe wenyine data wera. Ni kenshi mwami twageze kumariba tukayarwaniraho tukayabura, ariko uyu munsi ushimwe kutwibutse, ushimwe kwa robot ucukuriye umuryango ngo runaka undimo kundeba, ushima kwa robot ucukuriye urugo rwanjye mwami, ushima kwa robot ucukuriye mu kazi kacu, ushima kwa robot ucukuriye ku gihugu mwami, ushima kwa robot ucukuriye mwami mwiza yo kwitorero, ushimwe Uwiteka Mana ikomeye kutugejeje ahagutse, ushimwe kwa urubyaro wumvise kurira kwago ukabuserutse gutabara. Ndagushimiye mukunzi mwiza, ndaguhaye icubahiro, yo izina ryawe rishigwe hejuru papa, amavi yose gufukamire, indimi zose zature kuri umwami, uko ni wowe wenyine utajya unanirwa, ni wowe wenyine utajya utsindwa, ni wowe wenyine mwami aho ibintu byose bifunga wowe ukomeza ukora, ni wowe wenyine ibintu byose biri lockdown ariko wowe ukomeza urimo utari mara, wowe ukomeza Uwiteka Mana ikomeye ibyo bifunguye, aho abantu badakora wowe service mu ijuru zarakomeje, aho abantu bahombye wowe service mu ijuru ntizigeze zihomba. Yo twizeye Imana nzima, Imana ikomeye, Imana
Imana ihindura amateka, Imana ibohora, yore boshata yaba, Imana itumenyera ibyasibamye ikabisibura, Imana yongere kuducukurira amariba. Niwe twiringiye uyu munsi papa, ndagushimiye Uwiteka Mana yacu, ubuntu n'imbabazi zawe bibane na buri muntu wese, amahoro yawe mwami abane n'ubwoko bwawe, ineza yawe itukomeye iteka ryose. Urakoze Mana yacu, urakoze papa mwiza, icubahiro kibicawe mu izina ryawe Yesu. Uwiteka rirabampera umugisha, turi kumwe nawe kwa mbere w'igitaha. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Hallelujah.